Dawidi mu rwobo rw'intare. Dawidi niwe wari mu rwobo rw'intare ubwo. Dawidi ni Sawuli. Ubwo muri session baraza kutubwira. Oya ni yo bari ko. Ubwo muri session baraza kutubwira. Ni Daniel. Okay. Urakoze kudukosora. Hanyuma Dawidi. Mu bintu byose yakoze ni cyo kintu yakoze wibuka mu mateka yewe. Dawidi. Ikintu yakoze. Aya se wishe intare ra? Intare n'amaduru yaragiye. Hanyuma ikintu yakoze cyamwemeje abantu noneho bakavuga ati ewana uyu muntu ararenze uyu muntu afite imbaraga si we wahiritse inzu harya ninde wahiritse inzu harya ni Samusoni ni Dawidi muri sesheni baraza kutubwira hanyuma Goliyati uramuzi Goliyati mu rwobo rw'intare yishwe nande Goliyati ibibazo uko bikomeye bro tumwunganiye ni Dawidi wamwishe hanyuma Bible muri rusange waba uzi ibitabo bigize byose uko bingana ijana na mirongo inani na bibiri aya uri kubyica bro mfite impamvu yo kuririmba ndumva nuzuye amashimwe Nukuru witeka yakoze umurimo yatembesheje amazi Alright twihuriye n'umugranfere hano nkuko bisanzwe no guhura n'abantu tukiganira tukungurana ubumenyi ku byerekeye gospel cyangwa se yoboka man Grandfe, how are you bro? I'm fine. Twaganira. Yeah. Hari ibibazo iki yangu ufitiye hanyuma uraza kugerageza kubisubiza twihuta. Turihuta nta kibazo. Ubumenyi n'abantu baba badukurikiye ariko hari uba atazi nk'ikintu ariko yakumva ko ukivuze bikamutera amatsiko yo kujya kugishaka akakimenya. Nta kibazo. Hanyuma Bible ugisoma. Yeah, njya nyisoba kabisa. Mu bitabo wasomye nk'ibihe bitabo wasomye ukumva birakuryoheye cyane Matayo Mariko isezerano rya kera mu isezerano rya kera nk'igihe gitabo cyo mu isezerano rya kera uzi ubu se si nk'itangiriro itangiriro n'ubundi birumvikana ko ariho ibintu byose bitangirira hanyuma muri Bible ni uwuhe murongo wagufasha ubwo ujye ugufasha cyane niwusomye wadusangiza ndetse n'abakunzi bacu Okay. Mu itangiriro igice cya mbere umurongo wa mbere mbere na mbere Imana yari mu ijuru n'isi wowe umfashe cyane mu by'ukuri right urumva ko ari ryo jambo rimufasha cyane nawe ufite ijambo aho uri rigufasha cyane nanjye ijambo rimfasha cyane nakubwira ko ari ijambo rivuga ngo kuba iteka n'ubwo bwenge kandi ubwo bwenge ko tuzivuka ni muri yo 28 bivuze kivuze ngo uko waba umeze kose ubwenge bwose waba uzi ariko tubaha imana ntabwo waba uri umunyabwenge imbere y'imana hanyuma gospel nyarwanda urayikurikira ni gake uyibona gute itera imbere bigeranyije na secular music ntabwo nyikurikira na sinye nubwo wambaza n'umuhanzi wo mu rwanda n'umuhanzi n'umwe uretse mbonye gusa mbonye niyo ndirimbo yiwe niyo utaririmba ukunda cyane Reka ngiye mu bitabo nkareba izarisa. Oya, ntabwo izina n'undi ijambo rimwe iri mu ndirimbo nda abadukurikiye baraza kudufasha kuyimenya. Sinzibagirwa. Niko yitwa. Mbonye kutarobanura. Ku butoni uwagukiranukiye. Ese urabyemera. Ukomeze se. Twigeze kuririmbaho natwe tutarasaza. Ah okay na n'ubu ngubu ariko biba bigishoboka cyane oh imyaka 40 ingaho urumva umuntu aba ba Dawidi yo barayikoreye n'abantu bakugeza bashaje hanyuma izi inkuru ya Dawidi Dawidi mu rwobo rw'intare Dawidi niwe wari mu rwobo rw'intare ni Dawidi ni Sawuli ubwo muri session baraza kutubwira oh ya niyo bari ko ubwo muri session baraza kutubwira ni Daniel okay urakoze kudukosora hanyuma Dawidi mu bintu byose yakoze ni cyo kintu yakoze wibuka mu mateka yewe Dawidi ikintu yakoze aya se wishe intare ra intare n'amaduru yaragiye hanyuma
ikintu yakoze cyamwemeje abantu noneho bakavuga ati ewa uyu muntu ararenze uyu muntu afite imbaraga si wahiritse inzu harya ninde wahiritse inzu harya ni Samusoni ni Dawidi muri session baraza kutubwira hanyuma Goliyati uramuzi Goliyati mu rwobo rw'intare yishwe nande Goliyati ibibazo uko bikomeye bro tumwunganiye ni Dawidi wamwishe hanyuma Bible muri rusange yabuze ibitabo bigize byose uko bingana ijana na 82 aya uri kubyica bro hello guys ikiganiro ni be open twihurira n'abantu tukabaganiriza tukungurana ibitekerezo ku byerekeye gospel nta muntu udasenga nubwo yaba atabyerekana mu ruhame ariko buri wese abafite aho abarizwa niyo mpamvu duhuye na mugenzi wacu hano hey bitwa nde bitwa Sarange usengera muri edini usengera mu idini ry'abagorozi abagorozi ujya usoma Bible wizeramo maze nko gusoma mu bitabo wasomye ni ikihe gitabo kikuryohera gitabo kindyohera ni byinshi urugero kimwe kimwe ni zaburi zaburi yego zaburi ni nkowe murongo ukundamo ujye ugufasha zaburi ni zaburi 103 ivuga gute ivuga ngo mutima wanjye shima uwiteka mwa bindimo byose mwe muhimbaze imana I guess nuko ngoko bimeze hanyuma umutima ushima imana ni iki kiuranga mu buzima busanzwe iyo wowe wumva ushaka gushima imana ni iki kintu ukora ukumva ko ushimye imana koko iyo unezerewe iyo unezerewe ikintu cya mbere nkora ndaririmba nyine muri njye mba numva nezerewe nyine gusa nyine ikintu cya mbere nkora ni ukuririmba kuririmba uko ndakuririmba ubwo birumvikanura nabize ndagerageze uko bimeze n'ubundi ntawe ubizi perfect ariko wagerageza waduhayeho akapera gatoya niyo kaba amasegonda 5 mfite impamvu yo kuririmba ndumva nuswe amashimwe Nukuru witeka yakozumu rimo yatembesheje amazi meza mu mitima yuzuye umwuma Nukuru witeka yakozumu rimo Sure. Muri comment baraza kutubwira uko babyumvishe kugusa ku ruhande rwanjye numvishe ibintu ari munange. Muraza kutubwira ku 10 wamuha angahe ari wowe. Gusa congratulations kumva kandi kuraje ubikoze neza. Hanyuma mu bahanzi nyarwanda ukurikira gospel. Nabaye banze ukunda kumva bahora kuri playlist yawe. Ya gospel? Yeah, sure. Israel Mbonyi. Yeah. Nago yabura na Aline Gahongayire. Aline Gahongayire. Hanyuma Israel Mbonyi bafite igitaramo hamwe na Korali Shalom Nyarugenge. Yego. Urabizi warubizi? Kizabera he? Ubwo se wabura. Kizabera Beka Arena. Ubwo ngubwo nguhaye na updates kuko umukunda cyane ugomba no kuhaba of course ukabashyigikira kandi ukanezeranwa nabo. Hanyuma Jesus is a king nkuko tubizi. Ujye umenya amakuru ya Jesus? Yego ndayamenye. Westmetinze nubwo waba utari sure. Yatangiye gukora umurimo w'ivuga butumwa ku myaka ingahe? Byari ibyo byose yari mutoya. Ingahe? 12. 12? Ubwo muri comment session baraza kutubwira uko bimeze ni 12 cyangwa mu byandike muri comment. All right, thank you. Hey. Hey. Witwa nde? Kevin. Nk'ibisanzwe duhura n'abantu tukababaza ibibazo byerekeye Bible, ntabwo ari ibintu bikomeye. Ikiganiro ni be open. Kugira ngo twungurane ubumenyi bwerekeye Bible. Ubaze uri tayari? Nta kibazo. Bible urugiye isoma? Yego. Wasomyemo ibitabo bingahe? Ibitabo byinshi ni Zaburi. Migani
n'abarewe. Igitabo gitangira Bible muri rusange ni ikihe? Itangiriro. Ikibisoza? Byahishuwe. Hanyuma se uzi igitangirira isezerano rya kera? Oya. Isezerano rya kera ntabwo uzi igitangira? Ntabwo uzi igitangira ntaho bese. Igisoza se? Ibyahishuwe. Iryo ni isezerano rya kera? Right, ubwo abadukurikiye nabo baraza kutubwira muri comment niba ibyo adusubije ari byo cyangwa atari byo. Hanyuma gospel music nyarwanda urayikurikira? Yego. Watubwira nk'abahanzi batanu ku giti cyabo atari worship teams cyangwa ministries. Abahanzi batanu bakora gospel mu Rwanda. Eh, abahanzi batanu bakora gospel mu Rwanda. Let's go. Israel Mbonyi. Pasi ya Bizimana. Nkomezi Prosper. Aline Gahongayire. Na Dominique. Right, urabakoze. Hanyuma niyinde ukunda cyane, ninde ukunda kumva indirimbo ze zikagufasha zikaguhembura mu Rwanda? Urabo bose, bose birashoboka ko wabo bakunda, ariko hari izo nk'iyo ukeneye kumva nawe iyo umutima wawe utekerezaho. Ni nk'iyihe? Ni yande? Ni iyihe waduha na kapera? Sinzi kuririmba, ariko ni indirimbo ya Nshuti Bosco ivuga ngo nanjye ndi mu bo nyuzeho mbabaye. Right. Sinzi niba ariko yitwa, ariko yahukana niko nzimu. Okay. Uwakuririmbira waza gukomeza wasa? Oya. Right.